bajya bava ko nahunga ubutabera ariko tuzi benshi baba barakatuye tubwe cyane nko mu Rwanda. Mu Rwanda ukaba ari hamwe n'ibyaha ukanakatirwa imyaka ikabizwi, ariko ukaba wibereye za Congo, uri za Afurika y'Epfo, za Mozambique, mu Burayi, Amerika, mbese henshi hatandukanye. Icyo gihe uri aho rimwe na rimwe hari abahindura amazina, abandi bakagira gute bakabundabunda, ariko ubuzima bugakomeza iyo igihome bakaba bayikize. Ari kuba warakatiwe nyine. Ibi muti kuki mbivuze? Aya makuru atugeraho nuko Iradukunda Elisa ni umudamu wa Preskid, we n'umugabo we Preskid bibereye i Dubai. Ejo bundi bajya gusomera Preskid, bamusomeye adahari, bamusomera ari Dubai. Iriya nkuru y'incamugongo yuko bamukata imyaka itanu ndetse niri gutangaza abo yazira miliyoni yamugezeho yibereye i Dubai. Uriya abantu wese tugira amakenga. Icyo nkundira uno musitari, ubundi akenshi mu Rwanda iyo akusiri mu Rwanda honyine iyo kukiranwa n'ubutabera mpamya ko udasohoka mu gihugu ugira, ariko ufite urubanza urimo uraburana urategeka indege ukagenda ukagaruka. Aha rero tuye kureba koko niba agiye gutega indege agaruka kurangiza igihano yakatiwe. Simvuze ngo iyo nama nayimugira, nta niyo namugira yo kugumayo. Uwo mutima nama we nawe ufite icyo uzamutegeka, ariko biragoye. Ntago usekerwa n'abagukira, ntaho utapfunda imitwe ubonye ibintu bigenda bikumerera nabi. Afite ubushobozi n'uburyo bwo kuba yaguma hanze, kandi nkeka ko n'ubundi ariko bizagenda, ntabwo mpamya ko Preskid azatega agaruka mu Rwanda gufungwa. Wenda polisi internationale bashobora kumushyiraho manda dore ko sinema bizagera naho ngaho, ku buryo nga telepore yamufata byanashoboka. Kuko nabo bandi ntangiye mvuga nyine ngo baba baragiye bahunga ubutabera, nta nizo manda da leta nasiyonali baba barazibakoreye, ariko se bafatwa ryari? Bafatwa kangahe? Yego wenda Preskid we zamubangamira mu buzima bwe, mu kuba yakwidegembya muri bwa bwisanzure bwe kuko mbese yakora icyo ashaka n'ahantu ari, ariko nanone byaba byiza kuri we kurusha kuza gufungwa, cyangwa se akaba seriye akaba ati ngiye ndatashye reka njye kurangiza igihano n'imyaka ingahe, ndagera mu Rwanda nimara kumara kimwe cya kangahe cy'imyaka yanjye ndatakamba ubundi ndebe ko nakoramo kimwe cya gatatu, ubundi nakibaza perezida wa Repubulika nsohoke. Kuko n'ubundi burakoze imyaka ibiri si myinshi, kandi ahubwo biranoroshye bazakuramo iri yari amaze afunzwe, hajya abura nta mwaka yafunzwe, nyamara wandaga no kugera bazakuramo kiriya gihe amaze afunzwe, hakora nk'andi mezi nka cumi na kumwe cyangwa cumi n'abiri, ahunda akabona n'uribure uri libure nyine aho kuzabundabunda imyaka ye yose y'ubuzima. Sha yaza agafungwa niyo batamugirira imbabazi, imyaka itanu Preskid ni mutoye, imyaka itanu ni ejo bundi. Ubuse umwana wavutse ejo bundi ntatajya kwiga ejo bundi imbere ya Covid, abantu batangiye kwiga Covid ituye bara nka yabaye ejo, nawe yaza turatwa akaduhumyamo hariya hepfo imageragere ubundi bakamurekura. Ariko nanone harya buriya gukubura nawe kwararangiye burundu ntiyajurira akubeze cyangwa atambazare abavoka be bamujuririre barebe na bira bihano byagabanuka cyangwa se byanakurwaho, none nibirangira burundu arabuzicara arebe icyo gukora. Ari gutega indege ava Dubai nkaje gufungwa, ntabyo ndi kubona, sinjya ndagura nta nubwo nagenda, ariko nanone ariko biragoye. Kandi ubwo nanone ngo bahita bamushyiraho manda darete nasiyonali, nanone ntabwo aribyo bakora none aha ngaha kamera. Andi makuru dufite ni uko uriya mudamu we Miss Iradukunda Elisa buraga afite nasiyonali ya Canada. Buriya kuba yatega akajya muri Canada akajyana n'umugabo we nabyo biroroshye, gusa nyine agatotsi kaje nako ngako kugira ngo yakire ibyangombwa umugabo byo ku myaka Canada, kandi afite ibyaha bihamijwe na leta y'u Rwanda
sinfuwa ngo leta y'u Rwanda ya nahandi hose ndiye ngo na leta y'u Burundi n'abanyekongo gira ngo ufite ibyo kurikiranwa kugira ngo ubone ubwene igihugu ubundi byasa nibigorana ariko ahantu hose ntabwo abura amaguye zakoreshwa ariko ntiyabura kuba ari ku mugore we umugore twari muri Canada kuba umugabo yaba hari ratarabura ibyo byangombwa nabyo ntibyabura ko yabafite ubwo buryo abaho byakunda kandi cyane yemwe niyo nashaka ndashobora kuba yanayibona nawe nk'uyu mugore nta kidashoboka reka ku isi turiho abandi mugihe barangariye mu bindi abandi babikorera ibyabo abantu benshi ntabwo bazi ko preskid ngo yigendeye abenshi bari bazi ngo yamaze kubura nahita afatwa reka yari ahari siko yari igendeye kuba zagaruka nibyo ntari kubona vuba ahangaha ariko ubwo afite abajyanama afite abavoka bayende barebe na urukiko rukuru ariko habitajuririrwa ashobora yes afite uburenganzira yajurira abavoka bindi bamujuririre nibyanga burundu nawe ni umuntu umugabo azarebe icyo gukora ariko nge nama namugira nuko abonye uko yaba ku mugore we akabara nationalite nibwo buryo buhari cyabushobozi bwashoboka byagenda uko nguko nawe yarabyo gukora ariko abonye ari ibintu byatuma azajya abaho abundabunda atisanzuye yamanuka i Kigali akazakura utwaka tubiri bakamugirira imbabazi akongera kiberaho mu mwidegenzyo ushoboka preskit turagukunda ibyakubayeho nyine kandi nta n'uwo bitabaho nyine ibyago se nibigwira abantu nyine ushobora kurengwa umuntu ukakoresha akantu kandi naba guterewe impamo pe Nzeyimana Evo Nzevo ubakunda cyane icyo mwisore no kora subscribe like ndetse na share mbabwira ngo ushobora kwamamaza telefone 0728 631 9916 631 9916 ku Noti Rwanda tubafiteho ibintu byinshi tubafiteho amafilme tubafiteho amakomedi tubafiteho ibiganiro tubafiteho ubuhamya bushobora kuba bwaguhindura ubuzima tubafiteho ibiganiro byitwa ibanga ry'ubuzima wajya wandika ibanga ry'ubuzima kugira ngo ushaka n'ibiganiro tubagira inama ku buryo ushobora kubaho ukabara neza n'abandi ku buryo ushobora kubaho ukaba watera imbere uburyo ushobora kubaho ukaba wahindura mbese ubuzima ku buryo kandi bufatika kuko abari benshi byagiye bibaho kandi bakabikora bakabishobora natwe rero tubaha izo ngero ku buryo nawe ushobora kujya kwiga neza no gukopera yes ushobora no gukopera ukarusha wa wundi wakopeye kuko urakopera ukagira ko uhinduramo ubundi ubuzima bugakomeza iyo sero ntando bisanga atari ku Ntobo TV Rwanda online mudufashe rero kugira ngo ibitwagezeho bigere ku bantu benshi bashoboka nta kigoye kirimo ni ukora subscribe like ukana sharenga ukanatugira n'inama muri comment bireze n'inama nazo aricyo zimara mu kugenda zizamura iyi channel yanyu Ntobo TV Rwanda online turabibasabiye pe mudufashe kandi mudufashe muramwifashije turebe ko twagira isi igenda igira icyanga tugira umuntu ufite ubuzima bufite icyanga ubuzima bufite impagarike bose turabasabye kandi tubasabye tubikuye ku mutima turabakunda cyane kandi mvuga cyane mwumve ko ari cyane nta muntu twibasira nta muntu tubadushaka gusesereza nta muntu tubadushaka kugira gute n'iki ahubwo icyo tubashaka n'uvuga ngo tuvuye nk'uyu musaza nemo vuga Prince Kid ukavuga ngo ibyabaye kuri Prince Kid isomo ukuyemo ni irihe ntabwo ubona nk'inkuru gutyo gusa ahubwo uravuga ngo isomo mvanye muri ibi ngibi ni irihe ibiko byamubayeho ubuzima ntiburangi ubuzima burakomeza we bikubayeho byagenda gute ese mugenzi wawe bimubayeho we byagenda bite uriya ngakabaye ku muntu nawe kakubaho we rose ahuri nawe ntabwo wasakaye nawe wanyagirwa nuvuga ngo ikibaye ku muntu ntitwakishime cyangwa tumwishime hejuru ahubwo tujye tuvuga ngo ari nkanjye byagenda bitari muvanwa ari mushiki wanjye byagenda bitari mama umufite byagenda atari undi byagenda bite kugira ngo byose tujye tubikuramo isomo kandi isomo tuvanyemo nyine ntibirangirira aho ngaho turi kurikize nyine
nk'akantu keza buriya bakoze Prince Kid yakoze na n'uriya mudamu we Elisa Elisa amunambyeho aragiye Prince Kid arafunze Elisa aragiye buri munsi amujye muri buri munsi ajya mu gitoro satana ninjoro arafunguwe urukundo rurakomeje kandi yafunguwe nyine urubanza rugikomeza nyine kuko bahise ubushinjacyaha bwahise bumujurira azi neza ko urubanza rukiriho atari ko ntacyo byose tuzabanamo mu byiza no mu bibi yemera ko banasezerana urwo rubanza rukiriho abandi batura umusatsi butuma bashobora kuzafungwa undi ati ibyo ntacyo bimbwiye barasezeranye n'ubundi wa mugore ko bakabivuze urubanza rurakomeje none baramukatiye baracyari kumwe ukavura none ngo ibyo bintu byagusigaye gutyo gusa nuvuga ngo urugero rw'urukundo aho kantu urakumva umuntu ugukunda umubona mu byiza ukamubona no mu bibi ukamunambaho hari ukafatira neza urugero rwiza rw'abantu bakundana urugero rwiza rw'urukundo kuri na n'ukunda ntukunda urumamo ukikunda urukundo kandi urukundo nyarwo nka nk'uko rawa ngo nk'urukundo Elisa yakunze Prince Kid yamukunze amukunze ari mu byaga ari muri yeza barabana mbese bajya no gusezerana kandi azi neza ko umugabo we ashobora gukomeza gufungura avuga atari ko no waba ufunze waba udafunze nzakomeza ngukunde yes ifi ntabwo rero tuba tubaga ngo ni inkuru gusa ahubwo tuba tugira ngo namwe hagire isomo ribasigira kamema kandi ubonye isomo ntukajye umera nk'urutare ngo amazi akubite ashoke no ubutaka bwa butaka amazi amanuka akinjira bukabobera wigira umutima wibuye nicyo tuba tugamije nta kindi pe ngaho rero cawo cawo nkwibutsa gukora subscribe like ndetse na share je vous aime beaucoup si je dis que je vous aime beaucoup c'est ce qui est vrai cawo cawo.